indirimbo ni kavukire. Kavukire yacu ni u Rwanda. Hari abami benshi bayoboye u Rwanda. Mbese wari uzi ko hari ibintu byinshi byakozwe n'abami wowe utari usanzwe uzi. Waba uzi neza ko aya mazina tuzi ya ba Mutara, ba Kigeri, aba bayuhi bose ari amazina azanywe n'umwami Mutara wa mbere Semugeshi. Waba ubizi neza se ko umuntu wazanye gushyiraho inzego ko zisimburana ku butegetsi ku buyobozi ari Kigeri wa mbere mukobanya. Waba uzi neza yuko se umuntu wa mbere cyangwa se umwami wa mbere waje gukura ingoma y'u Rwanda yari yagiye mu maboko y'abanzi ndetse akazahura igihugu ari Ruganzu Ndori. Hari ibintu byinshi byakozwe n'abami batandukanye kuye kumenya. Ni mpamvu uyu munsi twaje kukwereka ngo tukumenyeshe muri iki kiganiro aho amazina y'abami bayoboye u Rwanda, amazina nka Kigeri, amazina nka Mutara, amazina nka Yuhi aho yaturutse. Ndetse tukamenya ngo mbere y'uko ayo mazina aza byari bimeze bite, ndetse yazanywe nande, ndetse n'izi nshingano zahawe buri zina. Aho buri muntu ari kwitwa izina runaka ku bwami yari bugiye inshingano zitandukanye n'izundi. Mbere y'uko Mutara wa Semugeshi cyangwa Mutara Semugeshi wa mbere agera ku butegetsi, amazina yakoreshwaga ku bwami yari Yuhi, Ndahiro, Soro na Ruganzu. Mbere y'uko nyuma y'uko ageze ku butegetsi, Mutara wa mbere Semugeshi yavuze ko aya mazina akurikira izina Ndahiro, izina Ruganzu n'izina Nsoro, aya mazina atagomba kongera kwitwa abami b'u Rwanda. Hibajijwe impamvu ariko Mutara wa mbere Semugeshi yatanze izi impamvu zikurikira. Yavuze yuko izina Ndahiro ritagomba kwitwa umwami w'u Rwanda kuri kuri izina ryateraga umwaku, cyane cyane abigendeye yuko Ndahiro cya Matare ise wa Ruganzu Ndore yaze gutakaza ingoma ngabe Rwoga. Nyuma yo kuburiye ingoma rero yaravuze ngo biragaragara ko iri zina Ndahiro ritera umwaku buri cyarikuramo. Izina Ruganzu naryo yaje kurikuramo avuga yuko abami bagizwe babiri, Ruganzu wa mbere Rwimba na Ruganzu Ndori wa kabiri, baje kwicwa n'umwanzi. Kubera ko kwicwa n'umwanzi cyari igisebo ku Rwanda rwo hambere, ndetse bitari bikwiriye ko umwami yicwa n'umwanzi, impamvu izina Ruganzu arikuyemo. Izina Nsoro ryaje gukugwamo na Mutara wa mbere Semugeshi bituye n'uko iri zina Nsoro byakoreshwaga no mu wundi bwami bwa butuanye n'ubwo Rwanda muri ubwami bwa Bugesera. Bityo aravuga ngo iri zina n'iryo hanze ntarikwiye gukoreshwa. Niyo mpamvu Mutara Semugeshi yaje kwitwa izina Mutara, bityo anani kubera ko mbere yitwaga Nsoro wa kabiri Semugeshi ahita yitwa Mutara wa mbere Semugeshi kuri rino zina yari azanye rishasha rya Mutara amaze gukuraho rya Nsoro. Niyo mpamvu amazina agera kuri ane ariyo yasigaye nk'ariyo mazina agomba kwitwa abami b'u Rwanda akurikirana muri ubu buryo butanu bukurikira. Hagomba kubanza Cyirima, hakurikiraho Kigeri, hakurikiraho Mibambwe, hagasoza Yuhi. Izina Mutara ryaje kongerwaho kuri ino liste, bityo bituma amazina aba amazina agera kuri atanu bitewe na Mutara wa mbere Semugeshi. Niyo mpamvu haje kujyamo cycle zigera kuri ebyiri cyangwa uburyo bubiri bwo gusimburanwa kw'abami. Uruhererekane rwa mbere hagombaga kubanza Mutara, hakurikiraho Kigeri, hakurikiraho Mibambwe, hakurikiraho izina Yuhi. Ku ruhererekane rwa kabiri hakabanza Cyirima, hakurikiraho Kigeri, hakurikiraho Mibambwe, hakurikiraho Yuhi. Nubitondeka neza urasanga Mutara na Cyirima barazaga inshuro imwe nyuma y'ingoma umunani, mu gihe andi mazina yose yajyaga aza buri nyuma y'ingoma enye. Ni ukuvuga ngo niba Cyirima agiyeho yari kuzongera kugaruka nyuma y'ingoma umunani, niba Kigeri agiyeho nawe, niba izina Mutara cyangwa se nanone Mutara agiyeho yagomba kugaruka nawe nyuma y'imyaka umunani, mu gihe andi mazina yagarukaga nyuma y'imyaka ine. Niyo mpamvu abami bakurikiranye muri ubu buryo butandukanye bitewe n'izi mpinduramatwara zazanywe na Mutara wa mbere Semugeshi. Kuri cycle ya mbere twabanze Mutara wa mbere Semugeshi, hakurikiraho Kigeri wa kabiri Nyamuheshera, hakurikiraho Mibambwe wa kabiri Gisanura, hakurikiraho Yuhi wa gatatu Mazimpaka. Urabona ko ya cycle ya mbere ari kurikiranye Mutara, Kigeri, Mibambwe na Yuhi. Cycle ya kabiri habanze Cyirima wa kabiri Rujugira, hakurikiraho Kigeri wa gatatu Ndabarasa,
hakurikiraho Mibambwe wa gatatu Sentabyo, hakurikiraho Yuhi wa kane Gahindiro. Bikwereka ko hahise hakurikiraho rwa ruhererekane rwa kabiri, aho hagakwiye kubanza Cyirima, hagwizaho Kigeri, hakurikiraho Mibambwe, hagakurikiraho Yuhi. Kuri seko ya gatatu habanje Mutara wa kabiri Rwogera, hakurikiraho Kigeri wa kane Rwabugiri, hakurikiraho Mibambwe wa kane Rutarindwa, hasoza Yuhi wa gatanu Musinga. Saiko ya kane igarukira ku mwami Mutara wa gatatu Rudahigwa na Kigeri wa gatanu Ndahindurwa. Bikwereka yuko izo ari reforms cyangwa impinduramatwara zaje nyuma yuko Mutara wa mbere Semugeshi agere ku butegetsi. Muri iyi lisiti tumaze gusoma hano hejuru, umwami Karemera Rwaka yaje gukurwamo biterwa yuko bavugaga yuko yayoboye ku ngoma ya Yuhi Mazimpaka akamusimbura, ariyo mpamvu ataje gushyirwaho kwera ko bavuze yuko yaje kuyobora iyo ngoma atariye kwera ko ari wagakwiye kuyobora Rujugira. Yari yarahunze bica kaza gufata ingoma ye avuye mu Gisaka. Ibi tubigendera kugwa ku nyandiko yanditswe na Alexis Kagame mu 1972 kuri paji yawe 129 na paji 134. Gusa Vansi nawe ahakana ibi ngibi kuko akavuga yuko Karemera Rwaka yari umwami wemewe aho ko waje gukurwa ku butegetsi cyasaga korerwa kudeta na Rujugira. Muri zino reforms cyasa no mazina uno Mutara wa mbere Semugeshi yasizeho, yaje gushyiraho inshingano za buri mwami, aho buri zina yahaye umwami muri ya mazina twamaze kubona. Ni uvuga ngo ni Mutara, ni Kigeri, ni Mibambwe, ni Yuhi, ni Cyirima. Aya mazina buri wese yabahaye inshingano zitandukanye. Umwami Mutara na Cyirima bari abami b'inka cyangwa se Kings of Cattle, ndetse bakaorganiza cyangwa se Ritual of Watering cyangwa se inzira y'ishora. Aba bami ntibari bemerewe kukorosinga cyangwa se kunya mu mugezi wa Nyabarongo, keretse igihe cyonyine bari bagiye gushyiraho ya nzira y'ishora cyangwa organiza ya nzira y'ishora mu nzira z'ubwiru. Bari bemerewe bano bami nubwo ngo Mutara na Cyirima bagombaga gutura mu nduga no mu bwana cyambwe honyine. Umwami Kigeri n'umwami Mibambwe bari abami b'ibitero n'intambara cyangwa se Kings of Conquest and War. Aba bami bemerewe kujya hariho hose mu gihugu kubera yuko nyine bateguraga intambara n'ibitero. Izina Yuhi, aba bari abami b'umuriro cyase Kings of Fire. Aba bami bagombaga gukomeza gucana ndetse no gusigarisira umuriro wa Gihanga, bitagwa ngo ni Fire of Gihanga. Uyu ni umuriro wasemburizaga cyase werekanaga ingoma nyiginya itagomba guhanguka cyangwa igomba guhora yakiteka. Aba bagomba gutura mu gice cy'induga ndetse ntago bagomba kwambuka umugezi wa Nyabarongo. Gusa nkuko tubibonye ko Mutara wa mbere Semugeshi yashyize aya mazina ndetse na ruwese n'icyo ashinzwe, ntago ibingi bari byo byakurikizwaga buri gihe kubera ko muri kese zimwe na zimwe cyangwa mu buryo bumwe na bumwe hari igihe wasangaga nk'umwami ushinzwe inka cyase umwami w'umuriro bigezeho nanone agakora ibitero cyangwa se akanatera bitewe n'igihe kigezemo. Bivuga ngo nubwo yasizemo zino nshingano ntago zakurikizwaga 100%, ariko na agashya yazanye. Niyo mpamvu abiru ndetse no metodo byanditswe n'abiru bavuga yuko uyu Mutara wa mbere Semugeshi yari an innovator king cyangwa se yari umwami w'udushya cyane bitewe na izi mpinduka yazanye. Buri mwami uko yashyirwaga ku butegetsi n'inshingano ze bamushyiraga ikintu muri we cyo kumva yuko agomba kwagura igihugu. Niyo mpamvu izi missions of kings cyangwa se inshingano zabo bigende ku mazina n'urya amazina azagenda asimburana byazanywe n'umwami Mutara wa mbere Semugeshi mbere witwaga Nsoro wa gatatu Semugeshi. Uyu Nsoro wa kabiri na nibeshye Semugeshi waje gufata izina rya Mutara wa mbere Semugeshi ariho yanarizanye ko rigomba kuyobora, ni washyizeho ibi ngibi by'uko abami bazajya basimbura n'inshingano zabo. Ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tukirangije ahangaha. Turagushimira ko ukomeje gukurikira Shishoza TV Show. Tunashimira wakoze subscribe ukanasharinga ibiganiro byacu.
komeza udukurikirane kandi buri munsi uzatukugezaho ibiganiro by'ubumenyi butandukanye. Ibihe byiza.